rimwe nimurebe inzara mu Rwanda, reba uyu muntu uryamye hano birababaje, hano imbere y'umusigiti wo kwa Gaddafi ufu na stade, reba umubyeyi n'agahinja baryamyemo hano, iyi ni inzara. Nimundebere koko, murabona bino bidateye isoni koko, muri uru Rwanda turimo aryamye hano kuri nkuko mureba Kigali imeze neza, hano ni munsi ya stade rwose, hano imbere ya tapi ruje kuri hano kuri torotwari ziri imbere ku musigiti wo kwa Kadafi, dore nguwo dore igipangu cyawo ukomeje, hano imbere murabona amatara yo ku muhanda ameze neza rwose, hano imbere hariya haruguru ni kuri stade, ariko mubonye uriya mubyeyi uryamye hariya n'akana ke gafite nk'imyaka nk'ibiri, birababaje bararyamye ntawe umwitaho, kino gihugu bavuga ngo kimeze neza, inzara yamaze abantu, biteye isoni, biteye isoni, ni ukuri.